noneho uzamvugisha ibintu ntapanze kuvuga akuse wibuka ndakakubwira njyewe njyewe uyu muvugana wavuze ubwo ibyo byose ntera ni urwenyine nigeze kurwara ndi umwana ndaremba iwacu babura ubushobozi banjyana muri magendu ngo hari umugabo reka ndetse kumuvuga ariko ngo yitwaga karasamye ngo bateraga inshinge za magendu anera inshinge z'amoko yose kugeza ubwo ngira n'igisebe ku itako n'ubu ngiraho inkovu urumva harabora hazamo n'igisebe biranga bafata umwanzuro wo kujyana ngo ku bitaro ahantu biti kabarunda baranjyana banyereje ku muhanda bategereje tagisi ndapfa bapfiraho bansubiza mu rugo bajyana umurambo bajya gushyingura none inda gusuhuje kandi mwifurije kugira ibihe byiza aho uri hose ubanza natwe umunsi ku wundi nitwa irene murindahabinyitakashamakokero cyangwa se morode kayi aho waba uri hose nezerewe no kukubwira kompa ndi kuri hano mu hoteli ni heza nawe wasohokera ubundi bakagufata neza cyane ni naho rero ubitwa tewo bose babireba asanze umupapa wambaye neza kabisa urakoze cyane ibiro byariyongereye biragaragara

inkorora amafaranga mbese numva mbishatse niba ari uko bivuze none undi biranga ariko amaze iminsi inyirwaye nuko iri gukira ato ndi guhiruka arasa neza koko urakoze ibi ntabwo amafaranga teho jya ushima imana ariko teho bose babireba bose babireba kandi warabirira inyungu uzashima imana bose babireba kandi njyewe burya nabiririmbaga nta kintu ndiho ari ukubyizera ndimo mbyifuriza abandi nanjye ndimo iyo biriri imbaga ntanigiciro ufite wakubwira ngendiri mbago bose ubabirebana bagamunze ipfamo ibihebo ubwo zo ziriya ririkisi onyine zinyibutse inyungu yayo hatangira ijambo rivuga ngo ikifuzo cy'abakwanga kibaye ubusa imigambi y'abana b'abantu si yo siyoyimana bari bazi ko ugiye gukorwa n'isoni barajya hehe ko ijuru ritabaye bose babireba bose babireba uzashime imana bose babireba uzayihe impundu bose babireba icyubahiro cyayo ukiheba kureba si yo imbaga yego ukennye cyane mba mu nzu ipfamo ibihepu cyangwa umugina harimo umugina w'imiswa isuwi imyikodesha ni ahantu bita kwa papa mariusi horahambwiye harazwi n'ubu harahari ko iyo nzu ntikimeze gutyo nabo baravuguruye iterambere icyo gihe nabo nyirumva inzu yabo yari imeze gutyose usinokuba nakabaye mbivuga ariko kuko ari abantu b'abakirisito banzi mvuze nabo ni n'ubuhamya mbatangiye uyu munsi ugiye nyine nabo wabona imana yaradimbyemo yaradimbyemo noneho wumvekuntu umuntu nyamwira abantu ni muge mufatakanwa kanyu nimugapfa kuvuga ibintu mutazi kubera ko rimwe na rimwe akanwa kararema hari n'igihe umuntu yihanurira ibintu mutamenya wabirira ukennye umeze nabi njye nari inyanya ku buryo ndabivuze n'ubu nzabisubiramo n'indi shuro n'iyindi n'iyindi iri andi isohoka ikajya ku maradiyo natanze nimero za telefone zitari izange njye nta telefone ntunze ntira umuntu nimero ye mba ariyo ntanga bakajya bamuhamagara kubera bamuhamagaye cyane nkajya nyigumana ndayibo narayimuhaga nawe yarayiharaye yaba atarayishyira hasi bakaba barahamagaye ngo ni wowe waririmbye ngo bukongera bugake cyangwa bakamubaza indi ndirimbo cyane cyane ibyo nyitira ahari hagezweho indirimbo ivuga ngo Imana urubwa yego bakagumamubaza noneho arayimvira ati igumane buri kunteje umutwe nawe niyo ageraga abamuhamagara nyine byari nko kwifotozanya nayo imana ibimuciriye inzira ngo ihamagarwe muri ye muri kongera ntayongere wumve nyine ibyo mvu ngubu nakubwiraga bivuze ko iyo ndirimbo yaje no kuba burandi yawe ni ukuvuga burari guvangu yaje no kwitirirwa amazina yawe kuko ubu twita tutewo bose babireba nyamara sinako witwa ntabwo ariko nitwa nge nitwa Imana tutewo jena ariko tukita tutewo bose babireba ushaka kugira ngo bamenye ngo ni inge uvuze nyine ushyiraho bose babireba ni indirimbo yindi amateka yabo waraharetse kandi bimeze nabi nabi cyane n'ibindi ntabuze byinshi hari n'igihe nagiye kuzicuruza rega ibi bintu iyo mbivuze nabyo biba numva bigiye nko kundemerera hari n'igihe nagiye kuzicuruza nyabugogo urukode fensi ziramfata ibaze urukode fensi zikibaho baramfata nk'umuzungu uzayi noneho n'indirimbo ntababwira ngo ni izajya kubera niba nambaye za bodaboda bagahakana bari bazi ko nta muntu waba uririmba cyangwa aribyo bikweto n'ubu izo nkweto narazibitse nicyo kintu cyonyine Nasigaranye mu mateka ndazibitse naziguze ari oranje ubu zabaye umuhondo wa nyawo yero imeze nk'imwe yo kwa museveni zirahari nicyo kintu nasigaranye mu mateka cyanze ko ndazibitse nta nubwo zasanzwe nuko wenda tutari twabipanze nawe nzi kweritse wavuga tuzisigaje nk'indi myaka ijana ni bodaboda za mbere zadutse bwa mbere yego bacomekaga muri za zaba zibyimye mo zari zikomeye n'ikarita ya mbere ubungubu barabasondeka abantu bamaze gusajije nk'imiguno magana ngaha imwe ifite izanjye za kera nanjye naziremeyeho nava nazumyeho nizo nari nambaye rekodi fensi zihita ziyimpfata ati ibyo bintu ufite ni ibiti yego banyirirwa ni umunsi wose nababwira ko ari ingi waziririmbye ni ifoto nkayibereka noneho ntabwo babaga bo babyumva bo babaga bashaka gutwara amayibobo inzerereza vuba vuba ariko imana nabangiza mu buryo butangaje ariko barakoze kundekura njye buryo ndeba nabi nari kujyanana na zo muri gereza ugahita inga uri muri gereza ntabwo bari kubimenya n'abari kubyemera ntabwo nasaga nabyo irenewe nasaga gukundi kuntu ah ukundi kuntu kabisa kandi n'amafoto aracyahari n'amavidewo arahari ntabwo nari ngewe w'uyu munsi we turabizi turashimira inama niba ufite amavidewo yawe nagenda niba kera unanutse ko ufite wambaye ikote rirerire rinini kabisa bateye umuntu ikote azayikuriramo hari igihe babaga bariye nk'ubuririye ntaririmba nk'ahantu umuntu agafashwa ni umugabo ugera nko hejuru iriya aho kuba wenda amafaranga agahita avuga ati akira ikote noneho abantu bakunda gutanga amakote ariko ntibatange amapantaro Njye ni ibintu na bonyine gukuramo ikintu cyo hejuru biroroshye ariko hasi ntibarekurare kandi hari igihe avuga guhaha ipantaro njyaguha n'ikofi njyaguha nawe ntiyapfa kubikora nyine bavuga bati aranezerewe agahita aguhita iyi kote ikote ahita akuramo n'umva basigaranye ishati nyine ariko nabuze ko ntabwo ntiyagubwe ngo ngo ikote n'ipantaro abaguha ikote ipantaro akayisigaramo mbende mu bantu bo bakuburiye cyane amakote cyane barankuburiye umuntu akaguha ikintu abibona ko kitagukwira ukibaza se za kigeragutse ari amavidewo yawe yababonaga yego ari amavidewo yawe yababonaga bivuze ko amakote aba agombayemo menshi ari amakuburano amakuburano nyine abantu baratanga wagira ngo bakoze amakote manini uyu barayamaga noneho najya nakudodeje nkapima kuri ya ntibamaye ariko abantu bo hambere ntabwo bibaga ibitambaro byanjye bipantaro zo nari nambaye nkavuga ati uyu munsi barangiba kuko n'ubundi baracyagurisha metero bampimaga ese birya bitambaro bijya he amafaranga byari kandi nange mpaye kinini ndakubwira nisubiremo kijyanire tukiri aho ngaho rero uzi guterura ujya mvuga ngo abagore bajyaga mbona ngo baje mu nkuru bakavuga bati undi mugore utiweje niya teyine ubu yahubwo ikintu cyari gitangaje n'uje bwa mbere yaza bazaga bahita bavuga ngo undi mugore kubera ngo bagenderaga ku wo nsanganywe bagahita babyita ubundi abagore wateye amada niba ngaye kuko nyine baje kugira ngo by'abandi bagore bateye inda ibyo bintu by'amada twara birenze tugeze mu kindi kinyejana siwe waziteye aruba zigutereye none si ubu ku buryo ari byo tugiye kuvuga ntakabazo k'amatsiko ubundi mu by'ukuri niba ngaye ntabwo ibyo nabivuga umuntu witwa mwana na banki safari zacke uramwibuka uyu ntabwo twabanya ahubwo yakoreragaho unakoreraga akora inshuti yawe uramwibuze kuba inshuti bisobanura ku bana niwegeze ko mwihati buriya rero abana mfite bajya kungana n'abatebo we yarambeshye ntabwo abana b’inzu umubare wabo ngenza abandi reka nk'uko ubwiye yari amwihita afite abana mirongo itanu none si urumva nakoraho nimba afite mirongo itanu nawe ariko nyemezabafite nka vere uyu abumvite n'abavuze ni nabo nemera bagukabirije mu itangazamakuru none si ubwo numva ko nawe uri gushaka kunyototera uyu manjye ntabwo mbikwibariza uhari ibyo bintu ko twabirenze koko kubigaruye eeeyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyeyemajyira nera kukubwira tutanagitinzeho kugira ngo dukomeze ibindi mu itangazamakuru navuze abana bane nibo wemera ni nabo ni nabo ni bo nemera ni nabo bahari ni nabo mfasha ni bo ndera mbese ni abana bawe wagira ngo undi mu gitondo akavuga ngo undi muvugira twabivugiye umwaka ukaba urangiye undi ataraza yazaza ubwo twamubaza ibintu byinshi ntawu hari kandi ntibishimiye imana ntabonye kuko ku wamugana imana tuwambukiranya amalongo y'ibiziba nako tuwambukije inyange itukura tuwambukira amalongo y'ibiziba iyo ni indirimbo ari ngiyo ngo kubita utababarira ariko nkubitira inyotsi na karande nta ntara rero kubita noneho byasubiye mu buryo ubu bintu bimeze neza teho uyu ameze neza ndashima imana nubwo mu isi hatabura utuntu n'utundi ariko byibuze uko biri uyu ntibyibuze cyane ubu byarasubiranye reka ibyo bintu nana nabirenze ubu kuri kubigarura nyamara niko kukubaza ngomba afite nkuruzanya ngomba kukubazaho yego kunkubira avuga ko inzu wahawe na mugenzi wawe w'umuhanzi yari kwambuye ntabwo yari yinyambuye rega ameza ya mpaye yararangiye yari inkodesha ny'uburyo nyine we yarabuze ati ngo haye inzu ameza atanu ushake icyo uyikoreramo hanyuma rero nsubiza inzu ibintu mbijyana ahandi yaba ahinzi ko baguhaye inzigo burundu ntabwo ari burundu niyo wakurikira ikigo iyo ari amezi ariko byari byiza nk'uwo munsi ayimpa iyo mpita mbona ibyo gukora burya amezi atanu ni menshi ntacyo umushinja rero uyu nta n'icyo nzamushinja usibye n'ubu n'ikindi gihe ntacyo mushinza wa muntu tewo jene bavuga abaye mu minsi mibi gutyo niba uheruka muri mozambique ni mozambique ni yego bakwakira nk'umwami buriya rero kunyakira nk'umwami njye ntabyo nabonye n'ubwishe mubivugwa ndetse umwami bamwakira kuriya tuvugishije ugure ari akwakire nk'umuntu utanga cyane reba nawe tuvuge ko banyakiriye nk'umuntu bishimiye banezerewe bankorera akantu keza nyine ka koroteje nange ndaryoherwa niko abarundi bavuga ngo naryohewe areko nyine nta nubwo biriya ari byo byari bikomeye nabonye niba irutabiriye ahubwo sosho mediya zari zitaraza yego biriya bintu biba noneho ntabwo biriya byari ubwa mbere si n'ubwa kabiri hanze y'u rwanda kandi ahubwo biriya n'ibito kandi ntabwo ari uko mbipfobije ndashimira ba bantu mwanya kiriye ukuntu mwabikoze ni byiza n'uw'imana umugisha ibongere n'imbaraga n'inkomezi honyibimutura birongwengahe biri imbere y'imbuto cyangwa zira muto wabonye niriya modoka nuko byagenze buramwe mwabonye amafoto mubonye videwo nibwo mwakikanga. hari rompuwe twagezemo tuhamara nk'iminota mirongo itatu tuzengurukamo ziriya muto zahagaritse imodoka zose zituruka mu mpande zose zinjira muri rompuwe barategereza ndeba nkabonamo n'abantu bahagaritse bafite amarangiro vandavugati buryo witeka nta hataha yabishatse abantu yababwe yatimuwe muretse barazenguruka inshuro ya mbere bazenguruka kabiri kane gatanu inshuro icyenda bigeze ku icumi duhita tujya ku note abantu bafana bato tewotewe batuje abantu tunyuramo gusa abantu bavuga bati none uyu mushyitsi waje muri iki gihugu kandi byari nabyo kuko tubwese ngo nubwo biriya byabatangaje ni uko se ushami zari zita nyine nabonye’ bonyine bibiruta nka hehe burundu nundi tuvuge burundu ariko ni burundu rega usibye ni Burundi naho atari burundi i Burundi niho byatangiriye reba nkawe uri umushyitsi wa perezida bakakujyana aho perezida ari wibaze porotokole iba ihari haba harimo n'imbunda na za mashini kandi ureba amasasa arimo yigira gutya kandi habaga ari nk'imodoka nk'eshanu noneho bikaze na za moto noneho za polisi ni za polisi nyinshi bikarangira mugakora umurimo mwana mugataha wajya mu murugo iwe bikagenda uko waba usubiye rugo bikagenda uko ntabwo biriya byari ibintu binangaje cyane ahubwo nari mazi igihe bitarongera kumbaho hari hashize imyaka itari munsi y'icumi ngo nongere mbona abantu banyishimiye kuriya iyo bankorere kandi ndabashimira cyane barakoze iyi mwana rero igutindije ntabwo yavangwira no gutegera ariko gutinda no gukererwa byenda kuba kimwe mbese mbese mpani no gutegera kameze eeeh tubyemere gutya ubu se ntongere hirya kuko nahise mbona uvuga ngo ugiye kuzenguruka ibihugu byinshi muri afurika ujye gukora ibitaramo noneho ubu yaba nyine ariko kiriya nariyo yo mvuye i burundi nari mvuye i bugande ni hano hafi ariko urumva ntago ari esi afurika kuko wagiye muri sadeke uba wigiyemo inyuma kandi wibuke ko buriya nubu birakomeje mfite n'ubundi butumire n'ubundi amaherezo uzumva nageze ahandi hariya byakanguye abandi bantu bo muri biriya bice bari kuntumira ariko ntabwo ndabitangaza kuko tutarabinoza ariko n'ubundi umusibo iwe nejeje wundi ukumva nanone nagiye ahandi bivuze ko ivuga butumwa ryawe ryasubiranye noneho ubungubu rwose bimeze neza ugiye kongera kwegera abantu ukabaririmbira nkabaririmbira baririmbira kandi buriya ntabwo ndirimba gusa igihe abantu twegeranye nshobora kubyita kubwiriza ariko burangira n'ubuhamya nka bimwe nahoze nk'ubwira mfite ukuntu ushobora kubyegeranya nkabihuza n'ijambo ry'imana waba uri ukizwa nabyo bikagukiza nawe ukaba ari umuti wo kukuvura mu biganza bibereka gukorana uganze ko utuye gukora ikiganiro ubuhamya bwawe umwanya wabwo ukabura kubera ukuntu ari burebure nabwo ntidongera byibuze nk'ubure tabwo tukonja nabwo bikabura ntabwo umwanya waboneka ni byinshi kandi ntagendaga mbisimbuka ndacyahura n'abantu reka nkuhe urugero hari igihe uhura n'umuntu kumvara akubwiye ngo nakubonye ngo aha ngogo ku isi bo kwakunda nyine mwakoraga ngo rwose ngo ngo watugiye ideni ngo mbumba nimideni naryo hari abantu n'imidene ry'ubuhamya pe bazajyana ubwo ngubwo hari abantu n'imidene ry'ubuhamya pe abantu bibaza ibijyanye n'iby'iburundi iby'ibugande iby'ibugande ku rubakubita ibugande kandi burya abavuze ngo nakubiswe bwari ubwa kabiri ubwa mbere ntimwabimenye burya twabimenye guhaha ukubisa bwaro ubwa kabiri ubwa mbere nibwo bwari bubi tugisha ukuri uko ubwa kabiri uko ntibura agasengeri biba aho nyine sosho mediyo zari zitangiye kuza utanga agafoto bakagapositinga bagashyira ahanahana yego ariko mbere nibwo nakubiswe bya nyabwo isi biribaguhuraga ikibwo nk'icyo bampoye ubwa kabiri ni ubusa ni ugushaka kunyambura ubwa mbere banywbitaba nabwo banyambuye amafaranga na telefone iriya nshuro yo banywbitaba ntibyabahiriye ntacyo banyambuye usibye telefone bameneye mu mufuka ba imigeri bashaka kwishyira mu modoka ku ngufu turarwana ni naho nakomerekeye ngira ikibazo kuko ninakomeretse ku mutwe n'ibisanzwe nibwese twe ndirimbuti ntabwo imana yatwambukije we neza ndirimba ivuga ngo ntabwo dutewe ubwoba n'ibihinda nk'akagoma urabyumva ndavuga ngo iya twambukije inyange itukura ntizabura kutwambutsa nyabarongo y'ibiziba ariko ni urugero rwo kwifashisha buri muntu yahita amenya nyabarongo akamenya n’inyanja itukura apana iyo muri bibiri buri muntu ahantu anyuze ashobora kuba agataha aho byara nk'inyange itukura kuko iyo dusenga tuvuga ngo mana ya burahamu ni uko yamukoreye ibitangaza yamutabaye tuvuga ngo mana ya daniyeli mana ya isaka ni ibintu nk'ibyo tugendera ubu njyewe nsigaye ndirimba indirimbo ntemerutse no kuririmba hano kuri gurupe imwe mbamo ndaririmba ntagakorasi ndavuga ngo mana ya daniyeli na isaka na yakobo nanjye uyu munsi ugaragare ni wowe mana nzima wicengejemo nawe si nange nke none imana ya daniyeli na nayako nange nawe wishyize none ahantu imana inkwiye ibintu imana inkoreni nivanemo se ndetse undi mu muryango wayo n'ibyo ni naho ngaho nafatiyehugu nanjye ubu ngubu iyo karasa uvuga ati nawe ujye wishyiramo nyiteye no mu rusenge nugende umuririmbo umpaye na mikoro atiwe turamwakiriye ndavuga ati ya daniel naya isaka na yakobo nanjye nkabaza nkana kabigisha ntimujye muvuga ngo namwe e biravuga ngo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari nyine nange daniel ntagehari nose ngewe nkora iki ikihariye ko nange mvuga imirimo y'imana ko mvuga imbaraga zayo ko mvuga gukomera kwayo nkaba mfite n'ibihamya n'ibimenyetso ibyo wohoze uvuga none nange kugeza aho ufata iyo korasi ugashyiramo izina ryawe nawe ukishyiramo na kode tewo watesitinze ku rupfu kangahe harimo n'ako ntazi noneho uzamvugishe ibintu ntapanze kuvuga akuse wibuka reka nkubwire njyewe njyewe uyu muvugana wahuze ubwo ibyo byose ntera ni urwenyine nge nigeze kurwara ndi umwana ndaremba iwacu babura ubushobozi banjyana muri magendu ngo hari umugabo reka ndetse ko kumuvuga ariko ngo yitwaga karasamye ngo bateraga inshinge za magendu anera inshinge z'amoko yose kugeza ubwo ngira n'igisebe ku itako n'ubungiraho inkovu urumva harabora hazamo n'igisebe biranga bafata umwanzuro wo kujyana ngo ku bitaro ahantu bita ikabarunda barajyana banyereje ku muhanda bategereje tagisi ndapfa bapfiraho bansubiza mu rugo bajyana umurambo bajya gushyingura bangejejeyo batangiye kwegeranya abantu ati muze ni n'ubwa mbere mbivuze ndazuka ntibansubiza no kwa muganga nkomereza ho ndakira warapfuye urazuka igena arapfuye ndazuka kandi ubanza ari wowe wa mbere mbibwiye abantu kuko umuntu ubundi mbangukubwire irene niho hazagira umuntu ukubwira ngo n'umwe ubaho ngo yakubwiye byose ntawe uhari nta n'umutangabuhamya n'umwe urabaho wavuze byose abantu bavugaho bavunguraho n'ijambo ry'imana n'ibyagakiza ni ukuvunguraho biba ari ibintu binini ngewe n'arapfuye ntryamye ku muhanda aho bita kwa rwabyuma bansubiza mu rugo bajya kwegeranya abaturage ngo baze bacukure bahambe ubwo abaturage babo barabizi batabimenya hanyuma ndazuka kumbwira ngo ku rupfu ahubwo narapfuye warabagiye muri koma ntabwo wari wapfuye wenda guteza abantu ba kera ko ari abantu bakuru ko hari hakirimo ngo na nyogokuru akavuga tuyi byarangiye bagasubiza mu rugo bari bajyanye kwa muganga iyo mba ndi muri komende bari gukomeza ati muganga agerageza babonye byarangiye cyangwa se nyine ni uko byagenze tureke no kuburana nta n'umwe mu bari bahari wari umfite uhari ngo azatubwire ngo byagenze gute ariko ayo makuru undi ayafite none urambuza ngo nasogongeye ku ngo cyangwa numvise wari umbwiye guteranya ari nk'ubaje nti mu mibereho yawe kugeza aho ufata korasi nk'iyi ukongeramo ngo nanjye watesitinze ku rupfu kangahe kugeza aho wumva ku imana yawe nayo ikota cyane ngewe ni ako ni kamwe hanyuma mbi aho ntabwo wasogongiwe urapfuye urabona urapfuye baranahamagara yego banacukura imvuntayo bacukure barimo begeranya abantu urumva bumva nimba baranzindukanye bakangiza nka saa mbiri kera imodoka zari zigoye ni kera niba kubwirwa ni muri za mirongo inani inani nk'inani na gatandatu urumva ushobora no gusanga aho ruta ndakubwiza ukuri ngewe ntapfuye rero urapfuye ntaravuka mu nyumbi ngo napfuye ataravuka ngewe niko bimeze

umuntu kurwara akaremba aho kumujyana kwa muganga ukamujyana muri magendu hanyuma bakamuvura nabi ntakire burya hari n'ibindi nzakubwira uwo munsi ntarawusimbutse ariko si rwo rwonyine hari n'ubundi ngewe na piriye nanone na ndi kumwe n'abantu turimo tujya mu isoko hano bitaga igasetsa mama yaba amuha n'amafaranga nimba mirongo irindwi nimbare iyo mirongo irya ibiceri ntiyageraga ku inote y'ijana aya yaba ngo bantu nkware muri iryo soko ryabaga ikigoroba kandi n'uburira cyabaho ahantu bita igasetsa uvuye i kabarondo noneho bacaga mu nzira z'ibyaro kugira ngo basaturiremo nyine bagere aho isoko riri twari tumaze nka gatatu tutarya mbapfiraho tutaragera mu isoko nda wera basiga ku rugo rw'umuntu bampa amazi umuntu umwe ampaka avoka nsigara aho ngaho nyine ndi nzahare yaba amafaranga barayajyana tujumba utujumbamama baranatumwikorera ntumenye niba nabaye intere ariko nyine ndema isoko ntarigezemo ndanagaruka ibyo bintu byose ntibyatuma navuga ngo nanjye nimba daniel yaragiye mu rugobo rw'intare ntizimurye akavamo ari muzima nanjye nagiye mu rundi rugobo rutari urwa daniel nanjye mvamo naba badukurikiye irene n'abari butwumve barimo bashobora kukubwira ati ibyo tewavuga ni bito kandi nsezeranye abantu ikintu gikomeye hari n'ubuhamya ntajya mvuga ujyanye kuri ibyo byo gupfa yisue ni birebire ariko ndashimira imana wowe wiyizi ibingibi bagira ngo niyo mpamvu nyine tugwa n'ibiganiro te wo ntugira ngo sinuka wenda avangwa soya indi iri mushyashya wanayisoya na buri wese ukayiporomotinga ni ni na byiza ariko ubuzima bwawe nka ikoni nk'umuntu munini uzwi bubera isomo abantu barebe ibintu byacu ku buryo avuga ati waba byonyine nyine ku ubuzima bwawe tewetewe yaciyemo nanjye ndabizi ko ubwo ndimu nzabuvamo kandi nanjye n'iyo ntego mbamfite sibyo uzi buriya iyo n'iyumvise nk'umuntu ngo yiyahuye zikuno mbabara ese nawe ugeze ugerageza kwiyahura ni we mwuka utamfata nta n'umuntu tubana cyangwa tuziranye wakiyahura kuko ngewe nkumvisha ukuntu ibintu bishoboka erega twebwe hano turi ni mwiyobokamana si byo niko njyewe unganirije utanjyana mu bintu by'iyobokamana birambuye byatumana ntanafashe ariko bibiri nyiravuga ngo umunsi satani yamanutse mu isi bibiri nyiravuga ngo wasi wugushije ishyano ngo kuko umwanza akumanukiye ngo nawe ishimi unezerwe wa we kuko umwanza kuvuyemo hano rero tuba aha tugenda aho napfiriye nka zuka ari niko byagombaga kugenda nta kintu bari bafite noneho njye uyu munsi mpamya nashidikanya ngewe n'iyo nama hari kuba harimo n’ubujiji mpanashimira imana ko uyu munsi hariho kujijuka kwinshi kuruta kera bagutira ibitiyo bagiye gutira ibitiyo bazana amasuka bashaka aho bari buhambi bimwe bavuga ngo akana kapfuye wuje yirukangwayiwe kera rero banyitaga na gasekeje ariko ntabwo nakavuga ari mu gupfa ariko kari gasekeje kumwe baza bakareba nyine umwe agiye kureba azanze adakanuye aravuga ati ariko ati kombo ntareba ntarehebye we ntabwo ngombwa irabandita umunsi umwe uzareba byanyabyo babonaga byarangiye ndareba umunsi umwe tuzamva ukoze indirimbuti aho bari kuhishingura ubuharira ibishyimbo ntabwo ujya wiburira ntabwo ibyo nabiriye ntabwo ujya wiburira ayo mateka ntabwo niburira ariko ibyo byaba byabaye inkoko ndabitekerezaho gusa nka rekerano izo nturwo rupfu rurimo izo ntabwo zikomeye twasimbutse izirenze izo birakunda kandi ubundi hari umuntu ugena umva bakakumva bagira blage uyu ntabwo niyo ko uyu muntu avuze ngo iyi itahize itashyize ijambo rya nyuma ku buzima bwawe nta muntu uburangiza ngo bikunde abantu barabigambirira kuba bafata ubuzima bw'umuntu runaka bakabushyiraho iherezo ariko hari igihe bibananira nta n'icyo babuze nta n'umwanya babuze ayo makuru na undi ayafite menshi kwa kundi bavuga bati reka ni n'abagira imbaraga ubuntu barabifite ko bwose kuburangiza bwo ari dewe yego ariko bikarangira ntacyo ubaye bikanga kabisa barahari benshi ibyo bita ngo kugarukira ku mwobo w'urupfu iravuga ngo ngo mu gicucu cy'urupfu burya biba byarangiye kandi noneho ngiye nk'ubwire ibintu byo gufata tubirenge ibyo bintu turabyizeye ko tujya mu buzima abantu bavuga bati turakwica te wowe uri tayari na wowe wiyakiriye uvuga uti yewe ukuntu kose wanyagiserera hari amakuru ntaguha nyine we nawe wiyakiriye uvuga uti ntari wowe ubaye ufite n'ubuseza rukamubwira ati nyira cyangwa runa ati byarangiye bamfashe niba abandi bikanga wanasozeye rero ntago namenye uko mbisobanurira bene na ngewe niba umuntu anteye ubwoba nyuma bwose buba usibye ko bidakunze kubaho nyine na bane rubwomba mubona ari bito nkabyibuka bitankomera worurishe uvuga uti ngendanaseze nditararabwo mu birange hakiri kare ngere ko ibintu ibintu utanasobanura gutyo ngo byumvikane nkatabyibuze ko nawe nawe urashyiramo akantu k'ubukabyo mugani wa sinshobora gukabya kandi sindi bunabivuge njyewe ndabizi ko ku munota wa nyuma ku isaha ya nyuma ku myanzuro ya nyuma uze nk'ibyo mbivuze byansaba kubyitondera kugira ngo mbivuge neza kandi nkahita mbivuga byose ku murongo naho ubu rero twinagamo ni uguhombo na ra ndaremba barorosa baratwikira bampa ibinini biranga bampa imibirizi biranga ngo noneho mu cyaro bavurisha imiti yose kiri hafi n'icyo baguha kugira ngo arebe ko gikora iyi uzi ko ngewe najyaga nta nkomunda mbumba mbyibutse munda handi nabibwire mama ni mama we ni n'umudarani nta kindi gisubizo yaryaga itabi akaba afite igitapfunwe cy'itabi akihita anyunyuza itabi ryose ryo mu gikatsi akahita ngira ati asama akamfata agahita arinjira mu kanwa timira nka mira akumva ukuntu bisharira aturumva hakikurya ahita avugira ngo bikiriho ntibyahise bigenda ntibyarangire kandi hakindi kugira ngo hatanyunyuze ibindi nimba bahari bavuye gutyo bazareke dukore nka gurupe tujye tubyibukiranya cyangwa se bakafata nk'ubuvundero bw'itabi eb turimuri jenerasiyornhari umuntu utaum umvuze ubuvunderiariko ababizi n'abatabizi birenda kungana birimo amakaticyangwa ahubwo basanga abatabizi aribo beshibzcyane ahub bagahita bafata ubuvunderi ubwo ubuvunderi utabuza bumenye bagakuramo inkono z'itabi zagiraga akantu bajombamo agahita kuramo agafata agati agakurguturamo bwa buvundere ni nk'umuyonko ariko utose yego yego witabe ubwo ni ku bantu banywa bw'izi mpunagu akamufata akajya gusiga ku nda ngo hano barakurya agasiga ngo nawe ni ni nawe we ubu noneho iyo imenye leta yazanye mituweri byibuze ko umuturage abasigaye ajya kwa muganga bakamurebera ibintu bisobanutse cyangwa apana ku kuvura magendu n'imbi n'uyu munsi abantu bayikoresha bamenye ko bayoba gukura k'umuntu urumva kuntimana iba yarahitambitse none usubwe iyo nzira yanjye nkarinda mbatewo nkava hano nkatega indege nkafata rwanda yikangiza south africa buriya rura rugendo rwa rurw'indege ebyiri ngiyiko arere turu ni indege nke mu bintu nashimiye imana ntago indege nagiyemo nayigarukagamo kandi nzi kwitegereza hazaga indi na rwanda yanagiyemo njya afurika yepfuye johannesi bule ikansiga iyankuyeyo ntago ariyo yari yanjyanye urumva noneho tekereza izo ngendo zose ukibuka ahantu waciye ibitandukanye iyo na daniel uvuga ngo ngo bamutayemo intare ntizamurya natwe ntabwo zaturiye hari n'abandi zitazarya kubera imana uyu munsi ndaguha ikiganiro cyumutse ndumva mfite n'umwuka uvuga urumva rishyushye rumeze neza urumva nta n'ubwo narimperurutse ariko icyo nkubwiye ntago tweruka kuganira ariko unajya ngo mbwire ngo intare zaretse kurya daniel akavamo umuriro waretse gutwika asa durakameshake na ngo bakavamo n'iyo miriro iba ihari mu bundi buryo mu bundi buryo bivuze ko hari urugero ari urugero umuntu ageraho kumubwira ngo wakana imana bikaba ari ikintu kidashoboka wowe wabuhemutse kuko yayiboneye neza gutya yayibonye ikubo herega hari abantu baboneye imana iwabo mu rugo twe twayiburiyeyo bisobanure umuntu wavutse agasanga iwabo igipangu kiriho umuzamu cyangwa umugari senke iyi mani yarayihasanze twebwe rero twara twakubwiye uti ukomeza twebwe rero harimo abantu n'uyu munsi akubwira ati wacu twashyiragaho urusyo nta muzamu aho hantu natwe nta mwana yari yihariye mu bundi buryo umuntu aje agasanga byarakemutse byaratunganye ukiga neza nkubona umuntu batarirukana ku ishuri kuri minerivati ngewe baranyirukanaga nkamara nk'ibyumweru bibiri nkazagarurwa nuko nari nzi gukina umupira nta yishyuye baba bazi ko ikipe yo ku kigo izakina bakabati mugarure kandi kandi itabaye ngo ni kavura ivunda ati mushake kavura ivunda aho ari hose nibereye ku muhanda andi mu ntwaza abantu inyanya njya kuvomera igiceri cy'icumi nyakusanya ngo nzabone minerivare nsubireyo bakita bambwira ati te ikigo kigiye gukina unyigaga ahantu bita ikinzovu batinyaga ahantu bita irundu na rubira bakavuga ati vayu kuko iyo wajyaga irundu kandi ibi bintu mvuga abanyerundu banyarubira murabizi ntabwo ndi guhimba uzabyumva azabishyira no muri komenti ikigo cy'inzovu n'ikirundu byakinnye mwabaga mwiteguye gukubitwa nshima uyu munsi wo kwa atakibahurirwa mu nkurwa mwabatsinda mutabatsinda baba bakubitaga amadegede bakabakubita amavoka bakabaha imijugujugu wajyaga yubizi ngo uravayo ukubiswe inshuro zose nagiyeyo baradukubise twabatsinda tutabatsinda noneho kudukubita twabatsinze byari biryoshye kuruta kudukubita twanatsinzwe kwanga gutsindwa rero kandi hari umuderegitirise emerutse kubona nagiye iwacu ku murenge watuyoboraga ndavuga ati dore runaka ntabwo ndi bumuvuge izina ariko ubu ni umumama ukuze cyane cyangwa se ni umuntu mukuru wo kubaha uri umumaro w'idelegitirise niga mu wa mbere abanzanye uruhara bakunda kumva ameze gutya ariko ni umubyeyi mwiza mu mubatuyoboye ariko ibyo byose mbikubwiriye ni ubuzima urembye nyine ngo abantu babone imana iwabo basangira basanga uba mesera arahari basanga uba koropera arahari basanga uba karabya arahari basangira iyo abandi baraheba wavuga uti mu nda haranduye bagahita baguha igitapfunwa undi aravuga ati mu nda bakamujyana kwa muganga bakinginga bati biranze fayisali none abo bantu ntabwo bameze kimwe iyumvishe niba imvuga aravuga ati nawe ni ukudutesha umutwe ni ukudutesha umwanya ariko hari abantu babyumva hari abantu babizi kandi nabo si bake bajye bashimira imana ko bakiriho bumvayeyi amateka wenda ntiyabone aho azabivugira ariko uti intange ndabizi hari n'abari guca muri ubwo buzima te ntabwo tubibagirwa reka eee none eee isatani nise niyo amanukiye isi ntahari ntakora ntagenda ntabwo twenda twaje gusobanura ibya satani n'imana nijoro n'isi ariko ubuzima tunyuramo butwereka ko nyuma y'ibi bintu hari ibindi ibintu tubona aho atari ikindi kintu byaba bigoye ese ubundi umuntu niba bya bindi abantu hari abatabyumva n'ababyumva

se njyewe umuntu ukennye ntabwo namubuza gusenga kuko iyo usenga bikugabanyiriza kwiheba usigaranamo ijambo ryitwa kwizera noneho na bibiri bivuga neza ko avuga ngo ubabaye asenge hanyuma uwishimye aririmba urumva abo bantu uko batandukanye umuntu ubabaye ari mu masengeshe ari kuvuga atiimana ntabara manangirira neza hanyuma wowe wishimye ririmba uririmbo uvuga uti imana warakoze imana ugira neza ariko umuntu aba akwiye gusenga akavuga ati imana uzanabare uzangirire neza kandi nabyo imana irabikora nta muntu ntabwo gusenga nushaka uba ukennye kuruta iwacu akire neza ko nanabivuzeyo nabisubiremo uzi kuvuka mu muryango akaba ari wowe ukuru ukigurira ibase barawaravutse uragahinja bakakogereza mu rugyo bakajya bariho bagukarabiriza agasabune k'agatirara nonge nawe mu rugo rusaba umunyu bakagutuma nko ku nkweshatu bawukwima hari ugeze kumpa ushyira mu gasusa agasusasuba raka noneho guhera guturuka kure umunyu wari wibiheri cyane uragapfumura wose ushyiramo ntakarara njyewe ndafata abipfumu kabipfumu nagejeje y'uwo mu kiganza agasusa kabaye agasusurusa yaumihango y'ubukwe ngo ururugo dushingie umugene wacu nirusaba umunyu rega gusaba umunyu birarenze noneo ukabausaba uyu munsi nejo ukongera no, nonehose ingo twari duturanye zashira mama akavuga ati mubirirah ti nta wume nuri mubirirah ubuzima bwawe oe uu... hari ibintu uvuga nkuva ivuze bwa mbere ko nahenze uko tenamukoresheje ibiganiro byinshi abimbwiye <coughs> urataka urataka cyane umuntu wongereje ngo nasgeebira <coughs> bintu ndi kuguma mbyiuawzabyireye <coughs> mu no, no, biriya bintu byo gupfa najyaga mbibwira nk'abantu twicariye story stori <coughs>

si si byinshi we esita afurika yose ukuyemo sudani ntabwo muri sudani ndajyayo ubwo ni bingahe si si bitanu ubwo bitanu ushyizemo na kongo se kuziko nayo ajyemo uyu rwanda ni rwo rubanza ahubwo rutarimo ni urwanda uburundi uganda bitanu kongozi marawi zambia mazambike hanyuma noneho ushyiramo n'amatanzite ubwo ntago navuga na etiyopiya navuga na sawuza afurika kuko ntabwo ndahava ku mugabane hano ariko nzahava hari amafaranga menshi bivugwa ngo abarundi baguhaye n'ibyo n'indi wabikubwiye mvuze ibivugwe n'ibivugwe nyine ariko nta mafaranga menshi abarundi bayamwereke hari n'imodoka ngo perezida wabo yakugurire iyo ni impano ntabwo wavuga ngo ni imodoka ni amafaranga umuntu yagukunze n'ubwo mperukwari bampaye impano kandi Abarundi bari mu bantu batanga barizihirwa cyangwa baranezerwa bari no mu bantu bamaze kunyereka urukundo kenshi mu bihe bitandukanye bakavuga bati hari n'umujeneri wacu hano wabo musa cyane ntabwo tuzeranya ariko mbibona ahantu hose nkozi ibiganiro mbibona muri komenti yikoranye impamvu mbikubajije nawe nyuma y'uko mpamvu ikiganiro nge nawe twakoranye bavuga bati uyu mugabo asa n'umujeneri w'ubururu nimba yitwa nkukibonye inyongi bavuga ngo ni generali bunyoni bunyoni yego nk'umurasa cyane kabisi ntabwo nawe umuze nange mu nk'amafoto ye nk'umuntu uzwi w'icyamamare nawe ukomeye muri leta ndabibona urabibona ariko mbabona tudasa aya nange na muntu abe irebye ntibona murasa oke mpamvu nshimwe ko nsa n'umuntu ukomeye nawe urerego urakomeye ariko ntabwo ni ku rwego rwa generali yego nange nawe urakomeye

turavuga ngo turi abagenzi bajya mu ijoro n'umugenzi ujya mu ijuru umugenzi ugize isiyoni nda ndabiharanira nta n'ubwo ndabigeraho rero impamvu tukiriho nawe ngira ngo impamvu zikiriho ni ukugira ngo uvuge imirimo imana yakoze bikize abandi ufite wenda ukwizera gukeya si sibyo uyu munsi bibiri na makumyabiri na kabiri ni umwaka wenda kuri wowe uvuga uti turawurangije turi kubaho ubuzima nta kibazo turacyagerageza korona ya dusize n'iki cyari dusize dushobora kuba tubara korona ariko uba ubara ibintu byinshi byagusize uvuga uti mwibora korona gusa n'iki cyari asize cyarasize cyari asize n'iki cyari asize n'iki cyari asize n'ibyo ndagabanywe nk'urugero muri korona hagati nimbyita hagati numba ari byo narindi bugande buriya korona ya nsanzeyo hafi no kurangira kuko maze umwaka ngarutse urengaho nk'amezi abiri kuko n'agarutse mu kwa mukwamunani gushira bigana mu kwa cyenda none turi mu mpera z'ukwacuumi ni nkabiri sibyo muri korona imana ya kuramo korona muri korona mo hagati nakoze agisida ku buryo nagize ikibazo njya no guca mu cyuma nagize ikibazo mu mugongo nahanutse ahantu ndavunika imana irandinda reba ahantu uhanuka ku mugunguzi wari muremure cyane ukagwa hasi ku buryo umugongo ugira ikibazo ku buryo utabasha kunama ukajya kwa muganga bakakuvura nakoresheje n'amafaranga menshi nshimira n'abantu bamfashije ari abantu nabibwiye kandi baba bazareba ibi biganiro bampa amafaranga ndivuza cyari igihe kigoye ariko kuntu n'umujyana umvamo akantu iyo ntiyari korona ubwo icyo ni ikindi cyansize none ushyireho na korona ni ingaruka zayo unashyireho ko ntari mu gihugu cyange kandi iw'abandi mbivuga iw'abandi ni uw'abandi ko byagenda kose icyo wakora cyose uko wakomera kose icyo watunga iw'abandi haguma ari uw'abandi ntabwo ari uwanyu ubona impamvu jya umuntu wigeze kunkubitira umwana ibi bintu nzabivuga ndinde njyibagirwa n'ibintu nabyibagirwa nzabivuga imodoka yaraje iraparika ahantu nakodeshaga umwana wanjye mutoya bamwita imana gade bimwe by'abana afata ibuye ntawemureba ajya kwandika ku modoka arayiharura umugabo araza irene ufite nk'uburebure hafi metero ebyiri reba ikiganza cy'uko kingana wanyawe w'umusore yari akiri n'umusore akubita umwana urushyi isura yose irabyimba noneho mbona sinarwana nawe tujye tuvugisha ibintu mwivugisha umuntu yagusuzugura nawe ugahita wisuzugura deregiti ukuyemo ko hatari niwana murebye ku ntameza ntavugate nange aruhumubise ni kuriya nabyimba noneho ngize ngo ndavuga utuntu tw'utugambo nyine two kwihagararaho arambwira ngo hano ni iwacu ngo aha ngaha imodoka iparitse yabimbwiye mu kiganza amarira mbunga mu maso ndavuga se mfate urubuye mpine para burize ntabwo inzu yose uyu umuntu ukubwira ngo owano waffe si wammwe etaga biki wanno naleta okunyoma ngaakungi nyo omusajja yanyoomye nakati nkyabiwuliriza sinabakubitegera munange oba otegera oluganda nkulazekintu kino nsabira katonda nanga mpe ku maanyi kubanga omusajja yankubidde oluyi omwana wange nenswala nnyoni ebinsobera munange katikati nambulira kigambo wano waffe todamu omwana wotadamu buli kintu cyona todamu okwogera nawe agenda okukuba natabuka banage mange nenyingira munyumba nensaba katonda banange tugende wafe tuve wano wagenda otuta ushobora kuzatera utera kwigishije mukuntu ikigani ntukivuga noneho wagirango ngo urigamuje ntibugane ntibitaraza muzabyige none wahaba nta kantu wiyumvamo nde n'izi kigande nta kaye nta karamba gutega amatwi ibintu muba mwivugiye n'icyongereza niko nshaka kucyiga kumva gusa ejo bundi nagiye sawu z'afurika indege imaze kungeza ku kibuga ngiye muri taranzite ndayoba kandi ntabwo nzi icyongereza pe kandi ntabwo ari uko ntakabaye nyinshi ndakibura uyu mba nishakira ibiryo by'abana nirwanaho mvuga ntizakorera n'aha hafi ntago ntizinze uko bizakara ariko burya hari ahantu ugera ugahita wiyumvamo icyo wakora nk'umuntu wowe urimo uragenda urugendo rucitsemo kabiri none se kugira ngo ugereyo nta wundi nta musemuzi ngende nasanze umuntu hano hano muri bwa budirishya batereramo ngenda mbizi yuko njyewe nayobye ndamureba ndebye ukuntu ari gushwana n'abandi bavuga icyongereza ndavuga nsi ubu ngange ndavuga irangije ngenda nabipanze birimo abamuvuga mpita niga icyongereza cyangwa nibuka icyo numvise bavuga ndagenda nyimugere imbere mita avuga ngo ayi havu ataranze ubiza mita avuga ngo ayi wanti sapoti ngo give me ashatse kuvuga nditanguranwa ngo ayi dono ingirishi mvuga utuntu nyine nk'utwo kuko nigeze kujyayo mbivamo n'abirangije ariko mpita nsanganyo utwo niyo menye twaramfashije inoze nkivuze nabi n'igiswahili ntabwo ukubita iri kumira n'uyose duca tanzania tujya zamara duciye ubutaka ko ngewe ahantu hose ntatega indege iyo bayitegeye ndayurira bavuze ati serebenda hasi nda ajya gushakisha shashi uza abantu tungane imyaka batanabizuka guserebendera hasi bigumiye mu cyaro n'i kigali batarahagera muhuru ukagira ngo ni isoko kuruwawe kandi nkungane n’imyaka yarashaje nanjye na serebenda nkabona ibiryo nkaguma nimereye gutya uyu muntu rero kwinjira ibintu byibamyo cyane regasi ngombwa ntabwo kubikwinjizamo ukareba wariho ndi muzima ntabwo kubikwinjizamo gukora jacu gutesitinga ariko nibura nyine ndahari cya urahari pe ndetse ntituri kuganira neza kandi dufasha n'abantu ni ukuru urahari noneho ikintu cyiba cyiyongerera ukuntu wiyaranje ubu niyo ntabwo ikibazo nk'iyo guteka ufite ikibazo ufite ikibazo ufite uwo munsi nasanze ntayo byengere nyine ni naho hantu ushaka kubwira abantu amashuri ni meza ariko no gukamirika ni byiza icyo wakamirikamo cyose njyewe ukamira ifu nibwo bwatumye nirwanaho mpita numva birukanya abandi batandatu bo bari bagiye muri Botswana ari abanyarwanda bazi icyongereza ari n'abaganga ndabatanze bantu bange ntagarege numva burimo baravuga ngo twayobye mwana e nsanga hari hari abantu bavuga ikinyarwanda ndabomeka turajyana tujya muri turi kumwe” mu kugaruka rero ntitwazanye ndongera ndayoba Baravuze ngo wakubita imbwa gusutama yazi narongeye we kandi naje mbyiyumvamo batseho usindi uyowe nanone ndongera mvuge icyacyongereza cya gihe cya turaturya ngoyi donoye ngo ngoye usupeke ikinyarwanda gusa uramibwira umuntu hariya yihagiye umurete yibereye iwabo sawuza afurika uraho n'uruhare urasamye ngoye donoye ngo ntabwo yiyongoye ubwo ngogo barangirukanya ntibwiriza mbitampanda nsubira hejuru byari ukumanuka amazi rongera ndatekereza nsubira ruguru nk'usubiye ku ndege kandi yari yanagiye mpita mbona inzira wenshi ushobora kugusetsa hano mfatanyije n'umwuka undi mubo kugusetsa urumva abantu bose bakazavuga bati ''uzagarureteho'' mvubu ubundi ukuntu mbaho mba mu byishimo ngende arababaye bihagije ntabwo ntibabaza n'ubu tuvugana mba mfite ibintu byendemereye binini nkavuga nka mbwakoresha ibintu mwigira mpemuza ibindi umuntu barambitse ku muhanda bateze imodoka batarapfuye mujye gushyingura ndongera se kubabazwa ubabazwa iki none nkubise mirongo ine na utagira ngo mishe imyaka njye mfite imyaka irenga mirongo ine nyiri mu isi urumva igihe urupfu rwashakiye kunyihumuriza no kundi gata wakubwira ibindi uvuga ngo iyo umuntu hari ibintu umuntu ageraho ariko none nagusabye intoki eshatu nagusabye eshatu wambwiye kimwe cyonyine ikihe nyine nyibutsa neza ibyo ntazi mvuge ngo simbizi nakubajije ni byibuze inshushyu eshatu watesitinze ku rupfu navuze iriya ariko iriyikubiyemo nyinshi nese bagutera inshinge ukarinda uburaha hakaza amashyira ku kibuno nubwo mfiteho ikinogo hano ku itako urumva bya urwo narwo ni urundi nurwo ngurwa reba urwibugande uzi ko inshuro ya mbere itari iyi mwabonye mfite igikomeye hano uzi ko iya mbere bankubise bakanoza neza bakanahantere bakajya kunjugunya muri ruhurura bazi ko wapfuye none ikintu cyambabaje n'uyu munsi kikimbabaza mu bantu bavuze harimo uwavuze ikinyarwanda shi bangubitaga mu kigande ngo mbwa mwengwa bayaye mwengwa tugenda bakuba arakubita izo bantu b'ibugandakuntu bakubita noneho mbaha amafaranga yose niba mfite ibihumbi magana arindwi ndabibaha by'amagande imitwaro mirongo irindwi mbaha telefone ya taci baraguma barakubita ndanegekara ndabareka barakubita ndabareka nshyiraho akaboko gutya bakajya bakubitira akaboko ku mutwe ntabwo ako bakubita muri nye n'amivumbi umuntu wambwe ngo hano habamo icyico ariko burya nta ntikibamo kuko nabwo barakubise nabo barakubise ntacyo icyiciro kiri mu gupfa ntabwo kiri ku musayo barangije bafata umuntu bajya kujugunya barakurura bavana mu igaraje baragenda uwo mupira niyo ni nini arawuhishe ariko ejo bundi tugiye ibyo byo kujya za Uganda he isi nayo umuntu arayigenda bikanguka agaruka nta nzongera kujya pe nabonye bonyine nta kivamo kuva bangubitira umwana ni ukwihangana ubwo se urumva impfunsi ogongera enye ubu kandi wakubitiwe kabiri kabiri rero no kwakorera igitaramo kimwe se hajya nkora igitaramo nkweretse nk'amafoto wavuga ati se uyu ni umunyarwanda uri i bugande cyangwa ni umuganda uri mu bugande byewe hari ibice bibamo abanyarwanda cyangwa abantu bumva ikinyarwanda sori ntabyita abanyarwanda kuko abenshi usanga badafite ibyangombwa by'abanyarwanda kandi ibyo ntibinandira ntago njyanwa no kumenya ngo wowe uruhu wavukiye umuntu afata uwo avukiye kinyarwanda kandi akaza ku ndeba yewe hari ahantu nagiye najyanye n'uwo bita wirisoni bugembe ni umuririmbyi ukunzwe mu bugande n'umupasitori ukomeye nkamurusha abafana turi iwabo neza nawe akabibona umwana w'umuntu yakubise yuzuye avuga ikinyarwanda iyi ni ukujyaho gusezera ngo uzadu ngo uzaba duhere inaje nkurutse sebande se ngo maheruka kera nkavuga ati wu yagiye ryarisha noneho n'ingewe ntibazamini nta shope ariko ni byiza niba unanishimye ni byiza natatu noneho njyewe kubaza agatigu ariko ako kanwa na n'ingi kavuga uvuga uti nkorere y'igitaramo yego ariko na none si hose ari naho najya ariko nanone mbivuge kwivuga neza ubundi ubundi umuntu nta muntu wivuga amabi ameza ahari yego kuko n'amabi twabivuga nabyo bikava yo kumva nabyo bikwiye kuvugwa ariko njyewe nageze ku rwego mu ande nitegurira konseri hano ntibwaho akorera konseri kuva nabaho wari bwumve nkora konseri ihano ndaza no kubikubasha ndetse ndategura hariya ngashaka ibyuma ngashaka abantu ngashaka abacuranzi tugakora konseri no kwinjira ari amafaranga nkabona abantu ibyo kubikubaza ntabikubikubaza ntibikubaze ko bita mu byinshi hanze y'u rwanda mu rwanda nta bafana uhagira nta bakunze imizi cyayo ko tuzi ko bahari kuko udatugura itara mu rwanda cyane mu rwanda abakunzi ndabafite na benshi no kuruta aho hose ariko ureba aho bitakugora kandi ureba aho wakungukira mbonye hano ushobora kubikora bikamvuna kandi nkabona wenda ntazakuramo inyungu ntabire nkajya mu bitaramo bisanzwe mu nsengero cyangwa nkajya kuko hano mu mahirwe mufite atuma ntanabikora ngewe hari ukuntu nkabavuga butumwa bavuye hanze noneho bagashyiramo amafaranga yabo menshi ya mafaranga yabo menshi bashyizemo agatuma abatumira cyangwa abafatanyabikorwa n'abo bazungu batumira abantu ku buryo ubona pabulike ihagije wanishyuwe ntacyo washyizemo hanyuma rero nimba ari ukuririmbira abantu benshi mba nkuyemo mo inyungu mpanaririmba abantu benshi kandi iwacu hanyuma nimba uzi ko nzashora menshi nkasarura make ntabyiwereheye ariko wagize umuntu ubitegura akantegurira akirinda kumbwira ngo yishyiremo ayanyu kuko nzi n'ababiteguye barahomba reka abantu banange barankopeje ndapapa

indirimbo magana abiri mirongo mfite gahunda yo kunera ubwoba bwo gukwirakwira igiteho nta bwoba ngo uteye kubera ko mfite abantu bampaye amakuru bita papa ndabazi akambwira ati mwana tuyu utazatangira kugenda ukwepa kwepa amadeni ati yayo ndimo n'ubu bazahantiriza n'ibibazo ubibwiwe na babiri urapapa ariko nanone umugisha n'imana iwe utanga nange ni mfite uburyo n'uburyo burabura wipapa ugiye gutuma ndeka kubikabiriza ko bikaze kugira ngo ntagupapa nagupapisha noneze maze imyaka cumi n'itanu nikorera ibitaramo abantu n'ihema kandi nkanyurwa n'ayo mbonye hanyuma nakora imibare nigeze kugitegura ndasara ndasizora njyana muri emutiyeni muri abayobozi none uguhaye inama wese ukumva na we arapapa icyo gihe hari hakiriho bya byapa bashyiragaho turabyita gutera bya byapa bamanikagaho nyine nk'amafoto binini cyane ntabwo nzi ndi buhita mbyibuka ariko kubera bitakibaho ntagiye kubyibagirwa umuntu arambwira yonyine yambwiye amafaranga kijya giboro gisaba mwita mvuga ati no mu muryango wacu uyu nta muntu yatunze muze abatibuze birekibye ibintu byo kwigira abasitani arambwira ati ngana wa mama kandi umuntu wabimbwiye n'ubu turacyari incuti sinumva mbwiratubura gatwe arambwira ati wewe tuzapfe guhinda wiruke usarire ku ntoki ntungu iyo ngena gushya wenda nta gushya gusa niba unamenyereye n'ubundi reka nkubwiye njyewe nitabiriye ibitaramo byinshi nkumva abantu barira nyuma vuga ati byanze garutse kujya mu gitaramo sindi bu izina n'iyo uriye sitege abacuranzi baramanuka bahita bamanuka bati ntabwo ducuranga bataratwishyura ntabya navuga ati dore zandura navuze ku mutima nkavuga ati mpana reka tureke kubigira urwenya ariko twebwe ukuntu bimeze kabaye ubundi agakomojeho ku itariki makumyabiri n'enye z'ukwa cumi n'abiri gitara mu gihembwe muri ka kigali kandi muzambwire mbemare makumyabiri n'enye n'enye z'ukwa cumi n'abiri rikumva ntabo yashya iterekenaashya umva ibyo Oya. Nanye ndabizi nshobora gushya ariko nashya naeirduzsauigaayesna nushye ndetsezkoa cumi nabiri uyu mwaka ugowaigitaramo ciza Nuko bimeze nuko gahunda imeze abantu babimenye ntibatambona nabwo bazamenye ko nagiye ahandi naboze nseserera nkajya gushakira kuko nk'iyo tariki urayivuga ngo nshobora no kubona arariyavanze niyo mpamvu ngendanwa n'ibitarameze njyewe ni gute wambwirango ntegura ibitaramo nikore mu mufuka abantu bateguriye barimo bama yabo ndarinda mpamvu nziza simba nyine yenda menshi ego ubundi bamenye ko amatelefoni meza ego barumva nabikora bahumva wabikora ntibahumva ukuri niba numva ako kantu ntago akora bikaba uko byakabaye ubu uzi ko hariho abantu bapimye si ndiba bavuge nabo ntibari bw'imenyo barapima baravuga bati dupime bikunde cyangwa byange bigakunda mwaka hakaba n'abatinya byari gukunda bikaba byaranze kuko watinya mu kinyarwanda bacana umuganiro bakavuga ngo ntayitinya itarungurutse ngewe rero naratinya hako nzarunguruka gewe n'ubundi kurunguruka ndabimenyereye gahunda niyayi indi ni amatelefone meza yo muri samuanga twofift ntabwo rokaaya kuibabwira iko nan'ubungubupromosiyo ihari uri kugura ikintu tukaguha gifti y'ikindi ubwo rero nyamuneka ngwino muri samusanga tofift tuguhe amatelefone meza yasauanga na iphone tukaba dufite amafirigo n'amakuiziniyeri meza cyane ikindi kandi dufite laptop nziza cisitiv kameras n'ibindi bitandukanye hano muri kesiti umuryango wa cumi cyangwa se mugisimenti urenze kwa rando zirukari umunani umunani itatu rimwe itandatu n'umunani icyenda rimwe ubundi tukwakire nk'amata y'abashyitsi teo ni nari tujye gusoreza ariko by'umwihariko ikiganiro twagiranye cyari cyiza cyari cyiza nanirinze ko tujya mu buhamya cyane kugira ngo duhabane akitwari tuzanapangu ubuhamya gusa yego ubuhamya nzabwo nabyo nzaba nabiguteguye njye nkunda mwene ibi biganiro birimo kwenjoyinga ukishima ukavuga utuntu twabaye hari n'abantu baba babikunda yego iyo uje mu buhamya usanga abantu barimo barira kandi ibintu njyewe by'amarira birambuna ngiyo ndirize bimara igihe kinini naba ntarekeye kandi ngira ibintu navuga nka rira ariko iyo uganirije gutya bivugira utuntu ugaseka ngaseka hari abantu babikeneye hari n'abantu barutse kubwira ngo mfite impano ngo yo gusetsa ngo ubanza ngo ndu umukomedi ndavuga ati amahugurwa aba najya gukomedada najya guhugurwa gukomedakomedada nkabakomakomedada mukumirwa noneho mpana we ko nta ndirimbo nshyashya yurutse tewe bite zirahari mfite indirimbo nyinshi ubwo nshyashya isuye ziri hanze abantu ntibakimenyaho ibintu biba ngewe wabigenje ute ese noneho kandi rewe aho mfata indirimbo wishyiraho ariyo nka kera twashyiraga ku dukasete ukanazitwara no mu biterane bukeye haza udusede noneho bigenda mbona mbiburira isoko ndabika ubu rero indirimbo yanjye uyishaka ujya kuri cano yanjye bwite yitwa bose babireba ofisho yego ugiyeho uhabona indirimbo nshya n'ubu nta ndirimbo mfiteho ntiramara n'ukwezi yitwa abanyamugisha iyo bikurikirana nayo yari itari amarukunda ngewe nka umuntu wahamagawe n'imana gukorera imana nkajya kubeshyira kuri kamera reba indirimbo yitwa abanyamugisha n'uyibura urabona yitwa umurirorotsa iyo yitwa umurirorotsa ahubwo no muri iyi wikendi turashyira videwo yayo hanze indirimbo zirahari kandi abantu barazireba pe abatahazi nabo bajyayo nyine badukurikirane ewo bagite no guhugura banakwesabusha abatuzi bazibura nkange ariko uziko kera nka n'inanutse nk'izo kunanuka n'ibibaho nabo bose babireba ofisho sibyo eee indi irembo ndabona iriho ahoye aho yase kandi muri urutse no ubuduyeho sibyo iziriho zose ni amawuduye amavidewo ntuyabona utatigura videwo z'ibyanginzi bite nayiriho

ubu waranazikoze njisho hari abanyamugisha hari umururutsa sibyo hari abanaki n'utuwo duyongera anirambikiraho abantu bakagenda bumva gahoro gahoro yego ariko iyo ari videwo wabonye ko bizamuka cyane iyo ari videwo birazamuka kameze nk'ividewo yawe yarazamutse pebebebebebebebe ibihumbi magana atanu mirongo icyenda igihumbi magana atanu kane ni cano nshyashya ku icanonshyashya iyi ntabwo cano nari inyizi ibi bintu mbibwire n'abantu n'abimenyesho niriheraga abantu bakambwira ati ntakaririmba urasohora ntiyatima n'agafoto nayibona nko kuri cano y'umuntu avuga ati hariru nawe nge yo aho mbikoreye insanga nyine ni byiza abantu bajye bansura kuri yego bakore subscribe sbsrieuzi imyaka namaze niga kuvuga ngo ngo subscribe subscribe ngoriebsribebyarananiye nanyaninya kubivuga ngo nazabivuga bakanseka nari n'ikiganiro nakoranye na murungi sabe sabi ngo mvuge ngo subscribe ndavugira tari kubowe nta bintu utazi kuvuga ndamukwepa neza agira ngo ndabizi kandi byanumvaga ntaribubibaje reka ugiye kudusapuringa kurira indirimbo basa inshyashya yitwa murururotsa noneho tugusezereho urakoze cyane indirimbo yitwa umurururotsa nta n'ubwo ndi buririmbe ku muriro ndabasapuringamo ijambo rivuga ngo ni ikibazo cy'igihe naho ubundi gutabarwa ko uzatabarwa ni ikibazo cy'igihe ntutinye gutabarwa ko uzatabarwa bagutanze mu kidendezi kuko bari bafite ubajugunyamo bagutanze mu kidendezi kuko bari bafite abarwaza noneho rero ikorera uburiri bwawe ugende nyir'ubwo kandi niwe ubitegetse noneho rero ikorera uburiri bwawutahe murakoze gusa umuriro wotsa gute umuriro wotsa uri inyuma wabotsa kugeze ukantu wakatwumvishije dutewe nyine umuriro wotsa uba usa umuriro wotsa nyine ntabwo bajya guhanga ujya ukinisha amazi umuriro wotsa nyine niyo nshaka kumva ukuntu biririmbye warukuntu ufata irindi marigaragambo riremereye ukarishyira muri merodirikoro bikancanga oke twagiye akantu kavuga ngo umurirorotsa utazanabutsa karavuga ngo abanzi bawe baciye undi muvuno bafite ukuntu bijijije ukagira ngo niba hari. nyamara mu mitima yabo baba buzuye amashyari maze bakaguporomesinga n'ibidahari bifuza ko wahorurira ariko si ko bizaba bakifuza ko wahoruganya ariko si ko bizaba bifuza ko wahora usabiriza we umunsi umwe izaterura idimbe hasi bajye bakinisha amazi naho umuriro urotsa none hadashya rero nta n'ikintu nakunda nyuma y'iki kiganiro nicyo cya kubwira abari badukurikiye ikintu mbwira abari bakurikiye nitewe bose babireba nababwiye ko unkunda wajya kuri yica no yanjye ariko no kunkunda ni itegeko nta mpamvu y'urwango rumva ubundi ni itegeko ry'imana uranyenyeri urumva ndapfandazuka ndawera ndaweruka nk'ibyo bintu wabunyengereje jya kuri cano yanjye ukore sabusikarayibu hanyuma ubundi ujye wumva indirimbo zanjye ikindi cyanyuma kandi kibabaje ntigeze mvuga abantu basenga bankunda bansengere ndi mu bigeragezo noneho mushiki wanjye umwe tuvukana twonse ibere rimwe kuri mama na papa ufunze uri muri gereza agiye kumara nk'ukwezi azira ibintu ntarasobanukirwa neza kuko banamufunze ntahari ariko munsengere imana rwose mukure mu nzu y'imbohe nkuko yakuyemo n'abandi na ba yosefu baratabawe ni umwe rukumbi ngira afite afite ubumuga bw'akaboko sabe nange ngo sabe nta kibazo ni umuvandimwe ariko ntacyo iki ni ikimenyetso cy'akazi mukora ariko cyo nakubwirire neza ibirambabashe ibitwenge byose ubona nseka ndarenzaho ni umwe rukumbi yavukanye akaboko kamwe n'ubu mbivuga ari muri gereza kabiri yigeze gupfa nawe arazuka tuzira imibereho mibi noneho ikibazo yagize noneho hakaba hagiyeho nike uko yapfuye angana ntiyongeye gukura naba nanjye nisunitseho angana nk'uko yapfuye icyo gihe angana ahwereye nabwo azizi inzara noneho ukuntu angana n'ukuntu mbambi mbibara mba numva mbabaye kandi nta bundi bubasha icyaha kibaye kimuhama ntacyo nakora ariko imana barangirizwa iki bumva bavuga ngo ni ibintu bijyanye ngo no gucuruza ngo ibintu bitemewe hanyuma ariko bakavuga ko ari n'akarengane nabaza umugabo kuko yari yarashatse nkumva ntagambwire ukuri nk'uko nshaka ejo nzajya kuri tere ariko we yagezemo baranamukatiye imyaka irenga itatu urumva ndababaye buri ibi twenge byose natwenze umwe rukumbi tuvukana ari mu nzu y'imbohe ariko impano izamurindiremo cyangwa izamukureyo umuntu nkunda azamfashe turi gushaka kujurira ngo tubikurikirane ariko n'ibiba byoroshye bisaba n'amafaranga ndumva aricyo navuga ndagushimiye kandi wihangane ukomere ndabona ndakomeye ese wowe wabonye usibye ko mbikubwiye wabonye ntikomeje none se byarabaye nyine rene byarabaye mba numva nabuze ukuntu mbivuga ntabwo nari imari nariyo zamuzambike nuko nyine ngo umuntu aranyerera ngo sinzi akantu yanyoye ni twa tuntu banywa ariko pe imana imaye imbabazi ikamukuramo nazaza gushima imana hano kandi narangiza n'igifungo wenda nabwo nzaza reka tubyizere ko azavamo azavemo kubera ko isi yuzuye ibibazo pe turagushima ituma imana ikomeze ikurinde kandi ikomeze amaboko ni indinde namwe amwe ibarinda kandi ni aho ubutaha